nshuti ya Yesu ushaka gutabarwa n'Imana, ushaka kurengerwa n'Imana, iyi saha irakomeye. Isaha n'ubwa mbere kuva mu kwezi kwa gatandatu dukora ibi biganiro, n'ubwa mbere Imana yambwiye ngo bwira abantu basenge isaha saa 10 z'amanywa na saa 11. Emana we, Yesu we, ingoma yawe ni amamare. Anya Yesu nze nkwegere, kuko naniriwe muri iyi si, ndetse no mu gihe cy'intambara, ntabwo mwami ujya umpa amahoro. Umakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi. Icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umakanya Yesu nze nkwegere, mu bingerageza n'amakuba, ni wowe buhungiro nizeye. Mu gihe cy'akaga muri iyi si, umakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi. Icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umakanya Yesu nze nkwegere, kuko wanyikorereye ibyaha. Ndumva nshaka kukubwira byose, kuko mwami nizeye kunyumva. Umakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi. Icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi. Icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Amena. Amen. Imana ishimwe cyane, Imana iduha umwanya mu mutima kugira ngo tuyegere. Ibyo byose Imana ni ibintu ikorera mu mutima w'umuntu, ikabimuha, umuntu akumva ahawe kwegerana n'Imana, akumva ahawe umwanya n'Imana,
mu mutima we akabyumva akumva ko umwanya wabonetse. Imana idufashe rero, turagira ngo twumve ijambo ry'Imana. Ni ijambo dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa 15 kugera ku wa 17. Turasoma no mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 5 umurongo wa mbere kugera ku wa 5. Ariko tutarasoma, reka nsabe Mama Claude asengere ijambo ry'Imana. Mana nkuru, Imana ishobora byose, Imana ivuga tukabaho, Imana yaremye isi n'ijuru ntawe uyifashije. Turagushimye, turaguhimbaje akanya nk'aka turi imbere yawe. Turagushimye ko abanye natwe iminsi yose yatambutse, izina ryawe nirishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Aka kanya turi imbere yawe rero Mana, tunejejwe no kuba imbere yawe. Nyemera uzuterane natwe kandi ubane natwe Mana. Duhagaritse umukozi wawe imbere y'amaraso ya Yesu kugira ngo amaraso Yesu amubonekeho, imbabazi z'Imana zimubeho. Ijambo ryawe ryo risanzwe ari iryera turabizi, ariko mwese umutunganye, mukureho ikibi n'igisa nacyo, mukureho ikizinga n'umunkanyari, muhagarike mu mbaraga zishobora byose. Urakoze rero Rakarama, komeza kubana nawe kandi umuhe kugira ngo avuga abwirijwe nawe, kandi natwe byo gutega amatwi tubashe kumva no kumvira. Urakoze, tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha cyane. Kadusome urwandiko rwa mbere Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo, igice cya mbere umurongo wa 15 kugeza ku wa 17. Iri jambo ni iryo kwizerwa, rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni njye w'imbere. Ariko icyatumye mbabarirwa ni ukugira ngo Yesu Kristo yerekanire muri njye uw'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Umwami nyiribihe byose udapfa kandi utaboneka, ari we Mana imwe yonyine, ihimbazwe kandi icyubahiro kibe icy'iteka ryose. Amen. Abaheburayo dusome no mu gitabo cy'Abaheburayo ibice 5 umurongo wa mbere tugere ku wa 5. Umutambyi mukuru wese iyo atoranijwe mu bantu, ashyirirwaho gukora ibyerekeye Imana ku bw'abantu, kugira ngo ature amaturo, atambe n'ibitambo by'ibyaha, kandi abasha kwihanganira abatagira ubwenge n'abayobye, kuko nawe agoswe n'intege nke. Ndetse nicyo gituma akwiriye no kwitambirira ibye byaha nk'uko abitambirira abandi. Ntawiha icyo cyubahiro, ahubwo ahamagarwa n'Imana nk'uko Aroni yahamagawe. Niko na Kristo atihimbarishije kwigira umutambyi mukuru, ahubwo yabihawe n'iyamubwiye iti, uri umwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe bene data. Gusenga gufite umumaro ni ugusenga kurimo Imana, gusenga Imana ihagazemo. Ntaragira ikindi mvuga, ndi mu mwanya wo gutegura aya magambo y'Imana tumaze gusoma, hari mesaje zagiye ziza zadufasha kugenderamo. Izo mesaje nizo zizi nshaka kugira ngo namwe nzibabwire muzumve. Mesaje ni zigira ngo zaje zigira gutya ngo gusenga si ukwishyira imbere, gusenga ni ugushyira Imana imbere. Ndimo ntegura aya magambo hari ijwi numvishe rikambwira ngo gusenga si ukwishyira imbere, gusenga ni ugushyira Imana imbere. Ryongera kumbwira ngo gusenga si amashyengo, gusenga ni ukwigana Imana ikiranuka. Gusenga si amashyengo,
gusenga ni ukwigana iki? Imana ikiranuka. Rirongera rirambwira iryo jwi ngo gusenga si akanwa k'umubiri kabivuga, gusenga ni akanwa k'umwuka kabivuga. Amen. Gusenga ngo ni iki? Gusenga ni akanwa k'umwuka, gusenga si akanwa k'umubiri kabivuga, gusenga ni akanwa k'umwuka kabivuga. Muvuge ngo Imana iduha akanwa k'umwuka. Muvuge ngo Imana idukiza amashyengo mu gusenga. Iryo jwi ryongeye rirambwira ngo Imana si Imana nk'umubiri, Imana ni Imana nk'umwuka ukiza. Imana ni iki? Ni Imana nk'umwuka ukiza. Imana ishimwe cyane. Ryongeye kumbwira ngo Imana ni izina ritunganye. Imana ni izina ritunganye ryungura imitima ikaba amahoro, amahoro y'isi yabuze. Imana ni iki? Ni izina ritunganye ryungura umutima, umutima ukaba amahoro, kandi amahoro isi yagize ute? Isi yayabuze, umubiri wayabuze, ariko umutima ukaba amahoro. Imana idufashe cyane. Ryongeye kumbwira ngo ni Imana ica amagambo y'amapfumu ikambarizwa amagambo y'ubugingo. Amagambo y'amapfumu irayaca ikambarizwa amagambo y'ubugingo. Rero umbwirire mugenzi wawe ngo Imana iguhe kuyambariza amagambo y'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Ryongeye kumbwira ngo ntirwanya namba uyitombokeye, ahubwo imwicisha umwuka w'umujyanama we. Imana ntirwanya umuntu uyitombokeye, ahubwo imwicisha umwuka w'umujyanama we. Imana ishimwe. Umujyanama w'Imana ninde? Ni Kristo. Haleluya. Murabizi yuko muri Bibiliya Imana ijya kurema yaravuze ngo reka tureme umuntu mu ishusho yacu ase, ariko icyo gihe yari yivuze mu bwinshi. Ubwo rero icyo gihe Imana yari ivuzemo yo na Yesu Kristo umwana wayo n'umwuka wera. Haleluya. Bivuze ngo rero uyu mwuka wera ni umujyanama. Uyu mwuka wera rero yinjirira ikintu, icyo kintu kitabimenye. Niyo mpamvu Imana itubwiye ngo ntabwo igirwanya uyitombo, imwoherereza, imwicisha umwuka w'umujyanama wayo. Umwuka w'umujyanama wayo yinjira muri nge ntabimenye, akicamo ibintu byose Imana idashaka. Umwuka w'umujyanama w'Imana yinjirira abantu, akica mu bantu ibyo Imana idashaka byose, noneho Imana igasigara yihariye abantu. Haleluya, haleluya. Umwuka w'umujyanama yinjirira igihugu, uwo mwuka akica ibintu byose Imana idashaka mu gihugu, kandi abantu batabimenye, abantu bagasigara bihariwe n'Imana. Ibindi byari bibihariye Imana ikabikuraho. Imana idufashe cyane, kandi Imana iduhe kuguma ku ruhimbi rw'umwuka wera. Rero nshuti bavandimwe, tumaze kumva amagambo y'Imana n'iyi message. Ni ukuvuga ngo Imana yacu dusenga ni Imana ifite imbaraga zose irihagije, ni Imana ifite ubwenge bwose irihagije. Ijambo ryayo riratwereka neza cyane yuko abantu bose bari mu isi iyi Imana ibitegereje ibabonaho ibizinga. Ibabonaho iki?
abantu twese uko turi mu isi, iyo Imana itwitegereje itubonaho ibizinga. Noneho muri kwa kutubonaho ibizinga, niryo jambo twasomye ngo iri jambo ni iry'ukuri rikwiye kwizerwa no kubahwa, yuko Yesu Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha. Bivuze ngo rero uyu Yesu wazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, bwa mbere ashaka ko mwemera nawe ukamwemera. Aleluya. Amen. Noneho bwa kabiri ashaka yuko nca bugufi nawe ugaca bugufi. Noneho namara guca bugufi nkabasha kumutega amatwi nkamwumva, kuko niwe kirangirire cy'Imana, niwe mukiranutsi w'Imana, niwe wazanye ubukristo, niwe tugomba gukuraho ubukristo, niwe tugomba gukuraho gusenga, niwe tugomba gukuraho kuvuga ubutumwa. Ngo ariko ngicyatumye mbabarira nukugira ngo muri nje w'imbere yerekanirwe muri nje w'imbere imbabazi ze. Imbabazi ze bivuze ngo rero kugira ngo nkizwe, mbere na mbere nuko ngomba kumva Yesu nkakira imbabazi ze. Amen. Hallelujah. Namwe rero murasabwa kwakira imbabazi ze. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Ntabwo Imana yazanywe no kugira ngo idukubitisha igitugu, yazanywe no kugira ngo tuyumve tuyakire. Yego. Noneho nitumara kuyakira twakira imbabazi. Amen. Nitumara kwakira imbabazi, izo mbabazi zitangire zikore no mu bandi. Imana ishimwe. Amen. Rero Bibiliya yatubwiye kandi mu Baheburayo ngo umutambyi mukuru iyo atoranijwe mu bantu ashyirirwaho gutamba ibitambo by'ibyaha. Ijambo ryakomeje ritubwira ngo uko abitambirira abandi nawe niko akwiriye kugira ute kubyitambirira, ngo kuko nawe agoswe n'intege nke. Ni ukuvuga ngo rero Imana ni inyembaraga, ariko Imana irashaka kugira ngo twumve ko kuba yaratugize abahanuzi, twumve ko kuba yaraduhaye imyanya, twumve ko kuba yaraduhaye intebe twicayemo, naho turi, ibyo turya, ibyo tunywa, ibyo dukora, ntabwo ari kubw'icyiza twakoze, ahubwo ni kubw'imbabazi zayo. Ni kubw'imbabazi za mbabazi zayo rero irashaka ko tuzizirikana. Kwa kuzizirikana niko kuzatuma Kristo aba mwinshi muri twe, niko kuzatuma ubumana bugwira muri twe, kuko tuzirikana impuhwe zayo, tukazirikana imbabazi zayo, Kristo akarushaho kudukunda. Kristo rero yaduhamagaye abashaka kutugira igishoro cye. Atugira igishoro cye kandi akatugira inyungu ze no mu bandi bantu. Ariko ibi ntago twabishobora atadushoboje. Imana idufashe cyane. Rero amagambo y'Imana ni meza, amagambo y'Imana ni mazima, turasabwa kuyumva, tukakira imbabazi z'Imana, tukakira urukundo rw'Imana, tukareka ubwibone, tukareka gushinyaguriranira, tukareka kurwanyana, tukareka kuvumana, tukareka ubwicanyi bwo mu mitima, tukareka gusenyana, ahubwo umuzima muri twebwe akagaragara yuko arimo umwuka wa Kristo Yesu. Imana idufashe cyane. Ndashaka ngo tugarukiraho tuzirikanayo, ubundi dusenge, ubundi dukomeze gukorerwamo n'Imana. Mana, mu izina rya Yesu ndagushimiye, uri Imana kandi uri intwari. Babarira buri muntu wese wari uri hano hantu wumvise amagambo yawe, kugira ngo ijambo ryawe rirusheho gukorera mu mitima yabo, kandi n'imitima y'abandi bose bazaryumva, kugira ngo ubucengeza amatwara bwawe bube ubw'umwuka wera, ntibube ubucengeza amatwara bw'umubiri. Umubiri ntukiza, ariko umwuka urakiza. Turananiza rero imbaraga zose zirwanya abera, turananiza imbaraga zirwanya abasenga, turananiza imbaraga zirwanya abantu b'Imana, turananiza imbaraga zirwanya iyi si, turananiza imbaraga zirwanya igihugu,
turananiza imbaraga zirwanya itorero mu izina rya Yesu. Buri muntu wese Mana reka abe utunganye biturutse kuri wowe, kandi imbaraga zawe zikomeze gukorera muri twe twese uko dukomeza kumva ijambo ryawe. Mana ndifuza kuba uw'umumaro, kandi n'abantu bawe barifuza kuba abanyamumaro. Ubahindure abanyamumaro kubw'umwuka wa Kristo Yesu. Amen. Amen. Nimero ya telefone 0715454212, 0715454212. Imana ibahe umugisha. Dukurikiye Imana Irahari TV, ugubwe neza. Niba utarakora subscribe, ukora subscribe ndetse na comment, kandi uhamagara umukozi w'Imana gusengere agufashe kugira ngo aho wagera. Waba urwaye, waba ufite ikibazo gikomeye, ariko ndagira ngo nkumenyeshe ko uyu ari umukozi w'Imana, kandi Imana iracyakorana nawe. Ni umwe mu bantu bagihagaze neza hano mu mujyi wa Kigali, nubwo twamusuye imvura ikaturogoya, murabibona uko amashusho ameze, ariko turizera ko tuzagaruka kumusura kugira ngo noneho tuganire byimbitse ibikorwa akorera Imana ndetse anabasengere. Imana y'amahoro ibahereza umugisha. Shalom.